Murakoze cyane, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Icyo si ikibazo wakagombye kuba umbaza undeba aha. Urabona ko ngaragara no kuri iyi pano. Ndasa n'uwagaburiwe, ndasa n'urya. Ni umurimo mwiza kandi ugabura. Kera urebye mu myaka 20 ishize, ukitegereza ubuhanzi, ariko ndatinda cyane cyane ku muziki kuko niho mbarizwa, twari inyuma cyane. Ni n'uruganda rwatangiye gukora nyuma y'izindi bitewe n'aho igihugu cyari kiri, kubera ko buriya habanza kubaka, kwidagadura bigakurikira. Birumvikana rero ntabwo byari byoroshye, ariko ubu ngubu njye naba nk'urugero, mvuka mu muryango ukijijwe, ADEPR Busanza. Aho ngaho. Rero ndibuka mbwira mu rugo ko ndi umuhanzi, barabanje baransengera, mvuga mu ndimi shabarabarabara, ariko babona ndacyakomeje. Rero hari umuntu w'umugande twari duturanye aza kungira inama ati: "Rero kugira ngo ugaragare nk'abahanzi, shyiraho utudreads." Umunsi rero mama yambonye nashyizeho amadreads, aravuze ati: "Yo, dore disi uko abazimu bamugize." Si n'ikintu cyumvikanaga muri sosiyete bisanzwe kuba umuhanzi sagihobe, ariko twararwanye nk'uko mama wa Rwagasabo yabivuze, turahatana, umuziki turawukora, tugerageza kwereka abantu ko turi mu mirimo dukereyana umuziki ni umurimo uhanga indi mirimo. Abantu bagenda babisobanukirwa, abafana bariyongera. Nshimira n'abahanzi b'icyo gihe babitangije, nabo ubu ngubu dukora akazi kamwe. Umuziki uragenda urakura kugeza ubu hari contribution y'abahanzi cyangwa se creative industry muri rusange kuri GDP y'igihugu asaga 5%, ariko ntitunyuzwe n'ibyo turi kubaka ku gihugu, kubera ko inzira iracyari ndende, ntabwo turagera aho twifuza kugera. Turifuza gutanga 20, 30, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, cyangwa se tukanarenza naho, kubera ko buriya umuziki ni segiteri yatinze kwitabwaho. Ariko ubwo nanjye bamugani mbonye amahirwe nkaba nicaye aha, reka mbibanyuriremo. Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbivuze kubera iki? Buriya umuziki winjiza mu madevize, umuziki wambuka umupaka. Buriya twe nta viza buriya tuba dukeneye. Iyo twasohoye indirimbo, upfa kuba ufite interineti urambona, upfa kuba uri ku mbuga nkoranyambaga, kandi aho hose n'ibitaramo dutumirwamo hanze y'igihugu twishyurwa mu madevize. Ni ukuvuga ngo ni segiteri ntekereza ko yitaweho ikanongerwa mu bukerarugendo, ubuhanzi bwongewe mu bukerarugendo nabwo bukitabwaho cyane, bwakurura abantu benshi. Icyo ngicyo turagisaba kandi tubasezeranyije ko tuzabikora neza, abitabiriye bakajya banyurwa. Ikindi navuga wenda ni kuri contribution y'umuhanzi nkanjye. Munyihanganire ndatanga urugero kuri njyewe, cyane cyane ko mbikora kinyamwuga. Buriya mu ndirimbo zanjye akenshi nkunda kugaragazamo amashusho y'igihugu cyacu cyangwa se n'umujyi wa Kigali. Ndaza kubaha urugero, muragenda mubyibuka, nk'indirimbo yanjye yitwa Katapira twayikoreye mu mujyi wa Kigali aha hose, ariko ni mu bihe bitambutse. Hari iyitwa Fou de Toi twakoreye Karongi. Abantu bose bahoraga babaza ngo: "Hariya ni mu Rwanda, hariya ni mu Rwanda." Ubuhanzi ni ubundi buryo bwo kugaragaza no kubrandinga igihugu cyacu ku buryo n'abanyamahanga bakibona. Kandi ntaragera ko bihenze, reka mbanze mbereke nk'indirimbo mperuka gukorana n'umuhanzi witwa Diamond wo muri Tanzania. Image itangira iyo ndirimbo ni rond-point iri kuri Sonatube. Ni ukuvuga ngo dutewe ishema n'aho tuba, ariko ntabwo dushaka ko bikorwa na politike cyangwa se n'abapolitisiye gusa, natwe turashaka kugaragaza igihugu cyacu. Uwo muziki rero wambazaga ko ari akazi, ni akazi kishyura neza iyo gakurikiranwe, ariko ni n'akazi gahenze. Nk'iyo ndirimbo navugaga, muri iyi minsi indirimbo ishobora gutwara amafaranga arenga miliyoni 100, 150 z'amafaranga y'u Rwanda. Impamvu tuyashyiramo nuko twizeye ko azagaruka. Ntabwo habura imbogamizi. Nk'ubu ngubu wenda nk'imbogamizi, bon, umuhanzi nkanjye Bruce Melody cyangwa The Ben, dushobora kujya muri arena hakuzura, tugatanga ibyishimo, tugakereya akazi, abantu bakabona imirimo. Ariko twifuza ko ibikorwa remezo byose muri rusange bitwegerezwa, tukanoroherezwa kubibona, tukagira access kuri Stade Amahoro ntibe umupira gusa. Dukumbuye ibitaramo bizamo abantu 60,000, umujyi ukarara unezerewe. Abafana bari kunyumva niba babyemeye nibavuge ngo yuhu, yuhu. Aho rero, aho ngaho ni mu bijyanye no gutanga ibyishimo n'abo turi bo iyo bigeze imbere wenda. y'umunyamahanga ureba igihugu. Ikindi, hari gahunda ndimo n'abandi bagenzi banjye turi kumwe, twayise Music for Export. Icya mbere mbanza kubashimira, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni uko dufite uyu munsi noneho dufite ishuri ryigisha umuziki. Ntabwo ari ibintu tugikora nk'abishakisha, nk'ababyihingamo. Ntabwo njye nagize amahirwe yo kurijyamo, simvuge gutyo ngo mugire ngo ndakuze, nubwo ntari umu Gen Z, sindi no mu millennium, ndi hybrid, ndi hagati aho. Mo hagati. Kubera ko umuziki wanjye bose barawumva, barawukunda. Rero abantu dukorana, uhereye kuri band, abari muri team bose bize umuziki, ku buryo atari ibintu tugikora dushakisha. Turi gushyiramo imbaraga zishoboka zose ngo turebe ko umuziki, ari naho numvaga byahurira n'ubukerarugendo, ko umuziki, kandi tubikora turi benshi n'abandi bahanzi, ko umuziki wacu w'u Rwanda warenga u Rwanda. Turabasabye muwushyiremo, muwushyigikire, dusaba n'abashoramari gutangira gushora imari mu muziki nyarwanda. Turabashimira abahari, kandi ni ukuri bakoresha ingufu nyinshi, ariko dukeneye benshi kugira ngo birusheho kugenda neza. Icyo nashaka gusorezaho, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni ukubashimira. Mwarakoze kumenyekana. Njyewe njya ngenda, nagize amahirwe yo gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa Shaggy. Icyo gihe numvaga nshaka gutwara idarapo, ariko sinari nzi aho barikura. Ubwo nyine ndirukanka nshakisha abo bantu bose, nza kugira amahirwe ndaribona. Buriya ku irembo waribona, nta nubwo byari ibintu bigoye, sinagombaga no kuva mu rugo. Ndaribona ndagenda, ariko winjiraga nko mu kiganiro bakakubaza ngo uva he, nkavuga nti njye mba nitwa Bruce Melody, nturuka mu Rwanda. Ukabona umuntu atangiye, ariko iyo twongeyeho izina ryanyu ni business class, ngenda njyenyine. Birijyana, birihuta. Ubwo rero twabafatiyeho lift kandi bigira umumaro. Kandi iyo ndi gukora ibintu numva ntewe ishema n'aho naturutse. Nta kintu na kimwe kindutira u Rwanda. Ni ukuri turabakunda cyane, mukomeze mudushyigikire. Murakoze. Arakoze cyane, arakoze Bruce Melody. Biragaragara ko ni urugendo rushimishije, kuko niba twahereye mu miyoborere myiza, tukaza kuvuga ku burezi, uburezi bukaba butanga rwiyemezamirimo nka Aline Ishimwe, ushobora kuba akiri muto ariko afite intumbero y'ejo hazaza harimo no gutanga umurimo, ni urugendo rushimishije. Scovia kandi nawe watugaragarije ko itangazamakuru kuri kino gihe rigomba kuba riri responsable w'ibivugwa, ariko kandi Bruce Melody nawe aragaragaza ko ubugeni n'ubuhanzi ari umurimo ushimisha. Reka rero mbashimire mwese abagize uruhare muri iki kiganiro. Sinzi niba Doris, ikijyanye n'imiyoborere mu nzego z'ibanze, hakunze kuvugwa capacity building cyangwa se guhugura bihoraho by'abayobozi mu nzego z'ibanze, kuri ubu ngubu byifashe bite? Kuko nabyo ni ishingiro rya serivisi nziza.